Сава война бибе, бафити мурунзиза, нам не сава русвалим митваро, на воню аварура. Сава война бибе, бафити мурунзиза. Нам не меса варушку лимит варо, на воню варура. Уону ворого, уму станьему там и сиша, уму ту лимит варояню, а за варура. Кадири чому вишу ворого, муму сандя месе, муму гине бьозе, а вора лим уве, а завару гура. Гемге месе и фуги на вафакази, бафити им мурунзиза, нам не меса ватенгена. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kwa kabiri tariki 23 kwezi kwa kane 2025. Turahimbaza abatagatifu Joji, Fortinati na Dalberti. Abizihiza abazina babo bifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, umutwe wa 11, umurongo wa 19 kugeza kuri 26. Abavandimwe bari baratatanijwe n'ibitotezo byavutse igihe cya Stefano, baragenda bagera muri Fenisiya, Ishipure n'i Antiyokiya, ntibagira undi batangariza ijambo ry'Imana uretse Abayahudi bonyine. Ariko bamwe muri bo bakomoka muri Ishipure no muri Sireni bageze i Antiyokiya, bamenyesha n'Abagereki inkuru nziza ya Nyagasani Yesu. Ububasha bwa Nyagasani burabakomeza, bigatuma umubare w'abahinduka bakamwemera urushaho kwiyongera. Iyo nkuru iza kugera kuri Kiliziya y'i Yerusalemu, maze bohereza Barinaba i Antiyokiya ngo agereyo abone neza Imana yabagiriye, biramushimisha. Nuko arabihanangiriza ngo bizirike kuri Nyagasani babikuye ku mutima. Koko rero Barinaba yari umugengeso nziza wuzuye Roho Mutagatifu n'ukwemera, bityo abantu benshi biyongera kubemera Nyagasani. Nuko Barinaba ajya i Tarisi gushaka Sawuli, ahamusanze amuzaniye Antiyokiya, bahamara umwaka wose bakorera iyo kiliziya kandi bigisha inteko nyamwinshi y'abantu. Aho i Antiyokiya nyine niho abigishwa bituye bwa mbere na mbere abakristu. Ni ijambo ry'Imana. Byanze bikunze, aba bantu biswe izina hakurikijwe imibereho yabo. Barabarebye basanga ntibasanzwe, basanga barasa na Kristo, ati naba wa wundi bakurikiye naba Kristo. Bavandimwe, intumwa za Yesu n'abigishwa be batatanijwe bagira mu bihugu byinshi bibakikije, ariko ntabwo byabapfiriye ubusa. Ibitotezo byabo biba impamvu yo kumenyekanisha inkuru nziza. Imwe mu miryango y'abiyeguriye Imana yagiye ivuka gutyo, abantu bakagenda bahunze, bakagenda se kubera gutotezwa, ariko bagerayo bagatangira kwamamaza inkuru nziza. No muri Jenoside yakorewe Abatutsi hari abantu benshi bagiye mu bihugu bahunze, ariko bagerayo bahinduka abamisiyoneri. Bavandimwe, rero inkuru nziza ntawizirika, kuko Yesu Kristo ni umunyembaraga akorera muri byose. Barinaba ngo ahageze na Antiyokiya yabonaga ukuri neza y'Imana ihuzuye, ariko anabwira abavandimwe
ati mwizike kuri nyagasani njye mvuga ngo hari igihe Imana iduha amahirwe yo kuvuga tukabwira abantu icyo dutekereza ariko ijambo umuntu yabwira umuntu aramutse avuye muri iyi si uyu munsi nakubwira ngo izirike kuri nyagasani kuko abantu ukunda bazapfa umunsi umwe bazapfa ibintu ukunda umunsi umwe uzabibura ukunda akazi hari umunsi utazabasha kujya gukora cyangwa se warakoze neza cyane bagusezereze hari ibintu bijya binsetsa abantu bakizirika ku kazi ntibagere mu rugo iwabo ntibagere mu ngo zabo abantu bagatembera bakiryoshya bakajya he cyangwa se bagata n'ingo zabo bakagenda ariko iyo umaze gusubira ku isuka niko navuga iyo umaze kurwara iyo umaze kuva ku kazi usubira muri rwa rugo niyo mpamvu umuntu uzi ubwenge yagombye kurwubaka neza hakiri kare kugira ngo azasubireyo urwo rugo rumwakira neza rero no gukorera Imana ni byiza ariko tuyizirikeho kuko niyo yonyine tuzahorana ibindi bintu byose birahita abantu barahita ariko Imana igasigara byose birahita Imana igasigara bari nawe kandi tubona ukuntu ngo yari umunyangeso nziza yari imfura yasaga na Yesu mu Kristo ese abantu bakuvuze bavuga ko ugira ingeso nziza cyangwa bagatuye n'igica uriya nubwo asenga ipu abantu bakabona warabazengereje hari abantu basenga bakakwangisha Imana hakaba n'abandi bantu basenga uko umunyarwanda aravuga turiya ni Imana y'i Rwanda ni Imana y'i Rwanda wowe uri Imana ya hehe hari n'abantu bita shitani hari umuntu twiganaga bitaga shitani shitani araje bakaguhimba izina y'ubutindi kubera ubutindi wifitemo muvandimwe witwa nde uri imara agahinda uri intera agahinda uri inde imbere y'abantu kuko niba uri umunyangeso nziza abantu bazakubona basingiza Imana ariko niba uri mubi utuma abantu banga Imana cyangwa bakayibazaho Imana nabyo izabikubaza Barinabe rero yafashije cyane Sawuli kugira ngo komunote y'abakristo imwakire hanyuma ati bariya abantu rwose ni abakristo babona ibikorwa byabo babona ibyo bavuga bati bariya abantu barasa na shebuja wowe se ni hehe usa na Yesu ku buryo bamukwitirira ariko uzo bavuga ati uriya ngo arasengara niba bavuga ngo urasengara ubwo ako kantu bazaba kuvuzeho kazabagaragaza ko imbuto zawe ari imbuto z'amahwa zijomba abandi nyagasana duhe kumwegukira kumwizirikaho no kwera imbuto zituma izina rye risingirizwa aho tunyuze hose turazikana Zaburi 86 mahanga mwese nimusingize Uhoraho bihugu mwese munyumva nimusingize Uhoraho nimumuvugirize impundu nimumukomere mu mashyi nimumubyinire hari abantu batajya bashobora no kubyina aho bacitse amaboko kaba bose n'imbyina ngo baragira ngo iki wagira ngo narasaze ese ubundi usereye nyagasani bigutwaye iki singiza Imana utarake kuko hari igihe mu maboko yawe atazaba ashobora kuzamuka kandi abantu bakanga kubyinira Imana ariko bakarora baceza kandi batanze n'amafaranga yo kubyinira Imana nta muntu uri kwishyuza rero ndagira ngo mbabwire ko gusigiza Imana biratubohora bidukiza agahinda bidukiza induru ziri muri twebwe gusingiza Imana bituma tuba tugira connection n'ijuru kuko ijuru rihora zisingiza Imana mahanga mwese rero nimusingize Imana ivanjiri ntagatifu yo turayisanga kwa Yohani umutwa 10:22 kugeza kuri 30 muri icyo gihe Yerusalemu bahimbazaga umunsi mukuru wo gutaha ingoro y'Imana hari mu itumba Yesu yagendagendaga mu ngoro munsi y'ibaraza rya Salomoni Abayahudi baramukikiza maze baramubaza bati uzakomeza kuturerega kugera ryari niba uri Kristo bitwerurire ubitubwire Yesu arabasubiza ati ndabibabwira mukanga kwemera bikorwa nkora mu izina rya Data nibyo bihamya ibyanjye mwe ntimwemera kuko mutari abo mu ntama zanjye
intama zanjye zumva ijwi ryanjye ndazizi nazo zikankurikira nziha ubugingo bw'iteka kandi ziteze gupfa ntiziteze gupfa bibaho byongeye kandi nta n'uzazinkura mu kiganza data wazimpaye aruta byose kandi ntawagira icyo azishikuza mu kiganza cya data jye na data turi umwe ukunda yezu ntako bisa uko biduha ubwishingizi ukunzwe na yezu akundwa na se bavandimwe muri iyi si hari abantu bahemukiwe n'ababyeyi babo hari abagabo babyara abana bakabirengagiza kuko warabyaye umwana nyina yaguhamagara ati narabyaye cyangwa narasamye uti ntuzongere kumvugisha ugahita umuburuka uri umubyeyi gito narutse guhura n'ishuri rya famiye esperance n'umugore wavutse gutyo umunsi umwe aza kumenya se aragendera amubaza ati babwiye kuri papa isa ati woya sindisu hari abagabo gito bihakana abana babyaye hari abagore gito bihakana abana babyaye hari n'abakuramo inda bakica abana hari umuntu uherutse kwica abana yisha abana akuramo inda akuramo inda igihe kiragera arashyingirwa ubu yabuze urubyaro hari ibibazo twikururira umubiri wawe ukakubwira uti wanze umwana sinzamuguha ese muzi ko biriya byaha biterwa natwe ubwacu hari ibyaha ukora ukazasarura ingaruka kera rero dufite data udahemuka imana data yo mu ijuru yaduhaye yezu kirisitu umushumba mwiza ngo twumve ijwi rye tubeho twumve ijwi rye turuhuke kandi dutandukanye ijwi rya yezu n'iry'ibirura dore ko muri iki gihe hari ibirura byinshi hari ibirura byambaye imyeru hari ibirura bigenda bivuga neza mwari mwabona abajura b'uyu munsi baraza bavuga neza bakagusuhuza neza bakambara neza nta muntu wabibakekera muvandimwe ushobora kuba wambaye neza ushobora kuba uba mu nzu nziza ushobora kuba unakora akazi keza unakora n'abantu nkiyubashye ariko uri ikirura imana igusure igukize kuko yo ibona iby'inyuma ikabona n'iby'imbere yezu umushumba mwiza akwiyereke kandi umugisha we uguhoreho urakabaho ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu amina.